Magarambe waramutse neza. Amutse. Yesu nashim. Ayimazo cyane. Amina amina amina. Amakuru ameze gute sasa? Turahera hehe? Ari sakino na muzarenda ari gukubitwa byatari. Aho ibyo nibyo nayemaza kuvuga ubu tuvugana isake ngo hari mirwana iteye ubwoba. Ari ukimirwana kuva saa 11 z'ukerera kugeza amasaha. Abazarendo na FRDC n'abambari babo babyutse batere M23. Yeka. Ariko M23 bakoreye agashya. Barimo kubakubita barahunga bagana goma. Igitondo cyiza shuti bakunza Mari Steve nizere ko meze neza cyane ntongiye kubaramutsa mbifurize imigisha y'Imana aho muri hose muri mu gihugu cy'u Rwanda yaba inarenye zose ndetse no mu mujyi wa Kigali abari hakurya igihugu cy'u Rwanda ubwo ndi kuvuga abaturanyi bacu bari mu Burundi bari muri Uganda bari muri Congo na bari muri Tanzania nizere ko namumeze neza cyane akarere kose Afrika yose kugeza hakurya ya Afrika ba muri Asia n'abadukiye muri Asia by'umwihariko bakangura gukora join badukiye muri Australia na bakangurira gukora join bakabotoka nitso join abari muri Europe ndabasuhuje namwe mukore join abari muri America DC ndetse na America du Nord ndabasuhuje namwe mukore join by'umwihariko United States of America USA abantu bari nka za Virginia abantu dukurikiye bari North Carolina dukurikiye bari na Cheville muri Tennessee ndadukurikiye bari za Los Angeles California umutaramu wanjye witwa Musuhuke nizere ko umeze neza cyane ndadukurikiye bari China nk'uwo bita Monadi nizere ko umeze neza cyane ndadukurikiye bari muri Canada namwe mwese ndabasuhuje umutaramu wanjye witwa Benjamin nizere kumeze neza uraho ngaho muri Canada namwe mwese ndabasuhuje Mama Diana nawe nizere ko umeze neza cyane ndetse nabandi mwese mudukurikiye muri iki gitondo ndasuza cyane by'umwihariko mama Eugenie uri hano i Kigali nawe nizere ko umeze neza cyane nabandi mwese muri hano i Kigali namwe mwese ndabasuhuje reka rero tuze mu makuru amakuru yacu rero tugiye kuyahera mu burasirazuba bwa Congo ibintu rwose byakomeye cyane aho butuvugana hamaze gupfa abapolisi bageze kuri batatu nge bambwiye batatu abandi bambwira babiri ariko amafoto nabonye naye abantu bageze kuri batatu bose so rero reka dutangirane amakuru yacu amakunda sa kwabanamo na bwana Magarambe ariko kandi mwibuke ko tuba tunari kumwe n'abaterankunga barimo nka Lape Technology ushaka kugura mashini nziza ndetse n'amasukari yazo ushaka kugira ngo ugure ibikoresho bya mashini ushaka kugira ngo utumize ibintu Dubai mu Bushinwa ndetse n'ahandi hose gana Lape Technology uhamagare kuri 0788 91 93 93 tuba turi kumwe na Arine Furnitures tuba turi kumwe kandi na Intare Tours and Travel Agents and Bakatamati Chendege tuba turi kumwe kandi na Shalom Sport Equipment reka tugende n'amakuru yacu rero tuyahere hano ku ino nkuru igira iti inkuru iragira iti ati abapolisi rwose mu mujyi wa Goma barashwe mujyi wa Goma harashwe abapolisi bageze muri batatu ese bigibi mweke mubivuga hiki bingi mubona biterwa n'iki kindi kandi nuko tuzana kugira topic dusesenguraho kubitangiye gutangazwa n'umwe mu madepute bageze Inteko Ishinga Amategeko mu gihugu cya Congo aho bavuze ko umutekano muke uri kubera mu burasirazuba bwa Congo by'umwihariko mu mujyi wa Goma gakaduruva yuko ari gukora mu mujyi wa Goma ngo nibiri gukorwa n'u Rwanda ese kuko biri gukorwa n'u Rwanda gute byo turaza kwisenguraho turi kumwe n'umusesenguzi bwana Magarambe reka amakuru yacu tuyahere kwa zino nkuru z'ejo di katoye kwa zino nkuru z'ejo tugiye tubabwira ejo twasoreje kurahanga avuga ko abwiramana Minova intambara yari ikomeje ubwo mu veto yari kwerekeza muri sane neza neza ya Minova ati imvura amabombe kuri position za FDC muri Katsi Katio Muzuri ngo ikatsi twa Katio Muzuri ariko iba muri sane ya Minova naho iba mu gasantire ka Minova
ubwo rero M23 yabirukagaho yagiye bakurikiza imvura amabombe by the way yabakubisa amabombe Fadesi rirukanka iracanganyikirwa icyo bita gucanganyikiwa abahungu ba Fadesi bacanganyikirwa abarundi bacanganyikirwa Tanzania canganyikirwa ariko kwibaza uti kuki M23 byose basha kubikora ariko nifate Minova Impamvu nayi ni impamvu atari gufata Minova nuko Minova nta gasantere nako katari strategique ugwe mufite kugenga gafate byasaba kuba yafashe indi misozi iri hakurya Minova kandi muri uko Minova ari muri Sud Kivu yasaba kugenga kubite ibamuse santere yongire ibambutse n'imisozi iri hakurya Minova kugira ngo nibura yongere igoterimo Minova hagati Minova asigaye nta n'umwurimo ugumva nyine aba ari muri Neza M23 kubera ko yabamaze kuba kubitagize gute yabambukije byo byashoboka ariko mu gihe itarabambutsa ikaba kubita gusondika abantu yafika gukora mu gasantere na mpamvu yo kugira ngo avate kano gasantere kuko ibafashe kano gasantere bakaba arimo hagati mu isantere Fadesi yabarundaho umuriro mu Roma bombe yabarundaho urufaya kabisa ni mpamvu rakeshe na keshe abantu bahungu batajye bapfa guhubuka ngo bahite bihutira gufata santere dore ko santere akeshi atari nayo baba bashaka ahubwo icyo baba bashaka ni ukugira ngo juste bo bakombowe inshi cyangwa se babashe kugota umujyi abaturage barimo aho ngaho babashe kugira ngo babone umudendezo ntabwo icyo bashaka kugira ngo neza ko batagiye gucuruza ntabwo bagiye gucuruza amakaba yabo niba ari maka yabo ntibagiye gucuruza ibigori icyo bashaka gusa ni ukugira ngo abaturage bagire umutekano Nibyo koko Intare Tours and Travel Agents icuruza amatike y'indege ku giciro gito sibyo gusa kandi bajya n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka touring gutembera ndetse n'izindi nyinshi bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropical Plaza winjiriye neza aho na kesi bibikorera ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakurira bafite n'ishami hano Remera munsi ya CSS Zigama ku bundi busobanuro bahamagara cyangwa ubandikire 0780634 Intare Tours and Travel Agency bakora amasaha 24/24 kandi iminsi yose siporo n'ubuzima ndasubiramo siporo n'ubuzima Niyo mpamvu Shalom Sport Equipment yabazaniye ibikoresho byose bya siporo utasanga handi ku giciro gito hari za mashini zikoreshwa muri gym yabizo kwirukankaho ndetse n'izo kunyonga bagira ibikoresho byo kogana bagira imipira nka basketball football tennis n'indi myinshi cyane bagira imidari bagira ibikombe mbese ibikoresho byose uzi nawe bikoreshwa muri siporo yemwe bigo by'amashuri za club yabizaba karatika ndetse n'izindi nyinshi zikora ibijyanye na siporo amajimu ndetse namwe bantu ku giti cyanyu nimuze mwihahire muri Shalom Sport Equipment bakora hano Godiare ni ku cyapa bisi zihagararaho bahamagare cyangwa bandike kuri WhatsApp ni 0788433252 tumanutse fo gato rero igoma ati imodoka itwara abagenzi b'indege zikoreshwa na PAM yaje kwangizwa n'amasasu yarashwe n'umusirikare wo muri Garde Républicaine ibyo bibereye muri rompwe birere werekeza ku ya Polo ya Goma ati na wakomeretse muri iyo modoka ariko nyine biragaragara ko imodoka yarashwe amwe ngamafoto ndafite ndaza kwashya muri groupe nyamuneka abantu batamu muri groupe namwe mujyemo kujya muri groupe it's for free na kibazo rwose icyo usabwa gusa habiyo tukubaza nyine iyo bashije kubyerekana nawe tujya duhezamo wowe nawe ukabasha kubona amafoto nganga tuba tutanyujije ku rubuga rwa YouTube ahangaha rero imodoka iragaragaza ko nyine bayirashe ibirahure birapfumagurika ngo no mu Garde Républicaine cyangwa se mu GP wayirashe amasasu ni imodoka itwara abagenzi b'indege zikoreshwa na PAM rero yayirasa no kuri rompwe yabirere werekeza kuri iyo Polo kindi dukomeza nuko Rucuro muri Axe ya Rwindi werekeza ndetse na Kibirizi ngo hari kubera imirwano ejo ku itariki 15 habereye imirwano
hagati ya Fidesi ndetse na Muvetrua mu karere ka Kibirizi aho Fidesi yagabye igitero karundura kuri Muvetrua ati kugeza uyu mirwano irakomeje ariko Muvetrua ikomeje kubatsinda always Muvetrua rirenga amakuru tuba twahawe n'imboni zacu n'abanyamakuru bacu nanuga n'abanyarwanda barabakongomani samutama arije mujye mvuga ku kinyarwanda cyabo kugisoma bingora ariko mutazamujya ngo turi kubabeshya abantu bishyizemo ngo Mari Steve irabeshya ibeshya gute mpamvu nuko utaba muri groupe ngiye ibintu mvuga mbitanye n'ibimenyetso abantu bo muri groupe batunyomoze batubwiye baze bavuge basi ko tujya utanga amakuru adafite proof iyo tuvuze ngo ikintu iki cyabaye ntabwo tukibereka ko cyabaye so rero abantu muvuga ngo turabeshye n'ubundi ni bya bigarasha bya ibyo kwa Felix Tshisekedi yishyuye amafaranga kugira ngo bajye baza bakwirakwiza ahubwo propaganda zabo hari n'abantu ujya mbona muri comment bavuga ngo mwege murabeshya iki impamvu ni ugutaba muri groupe uzaze ngushyire muri groupe nubwo rwose uri gipinga uzaze ngushyire muri groupe kugira ngo ujye wibonera ukuri aho kugira ngo uvuge ngo Mari Steve turabeshya oya amakuru tuyabona bituvura inyamavu tunakoresha abanyamakuru abanga bari ko bakadama makuru twizeye bakadama makuru afite ibimenyetso rero uvuga ngo turabeshya aho gufite ubufite ibindi ushaka kumvikanisha ibyo ushaka kumvikanisha ni ushora kumvikana mu gihe n'abimenyetso ufite ahubwo ukuri kuri gufite ibimenyetso niko kuzumvikana by the way ikindi nuko dukomeze ikinshasa ejo ku 15 z'ukwezi kwa kane umugaba mukuru w'ingabo za Congo FARDC General Chiwewe Christian Chiwewe Songesa yakoresheje parade y'ingabo anatanga amabwiriza y'intambara ikindi kandi yerekanye n'umwana wabaye umuhanuzi wa FARDC ati uzatinya urugamba mu rasazuba bwa Congo ngazapfa inashobora kuba ari mwe mu buryo bwa politike ati rwose bazanye umwana ngo wakoze ubanuzi bwa FARDC ngavuga ko ngo umuntu uzatinya urugamba mu rasazuba bwa Congo ngazapfa nombaze rero niba kugira ngo babwire nyine abasirikare batazigera batinya urugamba bagomba kuzagenda bakarwana byanga byakunda bagomba kwinjira magafu rero yabwiye abasirikare ko intambara bagomba kwitsinda byanga byakunda kandi ko umuntu uzagerageza gutinya nawe bizamugiraho ingaruka drago kana roka kanuzi rwose kambaye ikote reka sinakubwira ati yerekanywe na perezida Christian Chiwewe General Christian Chiwewe ikindi twigeze kuvugaho twabwiye ko perezida wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa yagira uruzinduko muri Uganda kuganira na mugenzi we Kaguta Museveni ngo barebe ko bagana mu bibazo byerekeye umutekano uri kuza mu rasazuba bwa Congo dore ko n'ingabo za SADC ndetse n'izindi za EPDF muri operasiyo bita Shuja ariko ibi biganiro byashakiye hamwe umuti wo kuburasazuba bwa Congo bwabona amahoro gusa ibindi byimbitse bijyanye n'ibyo waganiriye nako twe tubimenya nkurikije amakuru mvana muri Daily Monitor ikindi nuko ikindi nuko tukiri muri curo ati ku itariki 15 none abayobozi ba AFC M23 bakomeje gushira ahagaragara abandi bayoboke bashya bakomeje kwiyunga na AFC mu berekanywe kandi harimo bita Ange Kalonji umwe mu bayobozi ba UDPC yingo Ange Kalonji umuyobozi ukomeye cyane mu ishyaka rya UDPS UDPS ni ishyaka riri ku butegetsi niryo shyaka rya Felix Tshisekedi ati rero M23 AFC M23 ikomeje kunguka abayoboke benshi cyane Tshisekedi nawe bikomeje kumucanga avuga ati ese ko banshizeho biragenda bite ngayo ngoko tuze goma rero uyu munsi ku 16 ati abapolisi babiri uyu nguyu yanditse abaye ko nyine abonye amafoto atatu ariko reka dufate nyine byanditswe n'umunyamakuru ati abapolisi babiri bishwe n'abantu bitwaje imbunda iri joro ubwo bakoraga irondo baje kugwa muri karitsiye baje kujya muri karitsiye ya Katoyi Pakatindo ati Terminus muri moske y'abisilamu maze
abantu babi abantu bitwaje imbunda barabarasa bahita bapfa tenga police atiroti goma ngimirambo ya police babiri bishwe kuri terminus katindo mosque ego ni hafi y'umusigiti w'abayisilamu urahangaha muri katindo simpaza ari kugaba hazi bahita babimenya nyine ngamafoto mirambo ibiri ngiri rwose rahari ngire ngo yo yamaze no gusakarana heshi cyane no muri groupe ya Mars TV yagezemo ikinshasa rero ejo tariki 15 nuko president Félix Tshisekedi yongeye kugaragara mu mihango y'urusengero ubwo bibukaga uwigeze kuba umujyanama we bibukaga umujyanama we president Félix Tshisekedi nawe yagiye mu rusengero ajya kwibuka umujyanama we rucuro mu mirwano y'ejo tariki 15 muri axe ya Rwindi Kibirizi abarwanye mu Ventura wababashije gusubiza inyuma ibitero bya FDC na Wazalendo ati bari binjiye muri santere ya Kibirizi abazalendo benshi cyane barasiwe muri santere ya Kibirizi barapfa na mubare w'abapfuye ugaragara gusa makuru avuga ko ari benshi hapfuye abazalendo benshi cyane ikindi kandi nuko ejo tariki 15 M23 yakoze operasiyo yo gusukura akarere ka Mutanda muri Bwito ahabarizwaga abazalendo ba CMC ati za jire murumba na FDR barazitikije cyane tidore ko zasigaye hagati muri eneo za M23 uwabashije gusimbuka n'uwataye imbunda n'imyambaro ya gisirikare akigira umusiviri ngayo nguko ahangari muri Mutanda muri Bwito ngo M23 akoze operasiyo yo kwica abazalendo bo muri CMC ya Jire Murumba ndetse na FDR atuwasim uwabashije kurokoka nwata imbunda na uniform akigira umusiviri masisi abarwanyi ba M23 bakubise batabarira abarundi ndetse na wazalendo mu mirwano y'ejo tariki 15 yabereye Ndumba na Kiruku Nyamubingwa ndetse na Mahomi ku buryo yabirukanyije paka Minova Centre aho M23 yakubise rituye amabombe mu birindiro bya FDC ati ku mugoroba abarundi benshi cyane bahise bahunga bava Minova berekeza Rwangara aho General Mayanga nawe yahungiye ariko ngo M23 bari pe amabombe abenshi arabashwanyukana ubu naho ntituramenya ngo hapfuye bandi kuko agashe na kesha makuru mu gisirikare pfa kuyamenya nyamuneka aguba byoroshye ariko ngo ari pe amabombe ahitana imbaga y'abasirikare alors twigendere masisi kandi muri axe ya Sake muri iki gitondo tariki 16 ati abyukiye imirwano ikomeye hagati mu Ventura ndetse na Wazalendo FDC SADC mu misozi ya Kiuri kwa Madimba Mwambariro ndetse na Vunano ati zicungamiye ati izi ngabo za FDC n'abambari babo zicungamiye santere ya Sake izi imisozi rero cyangwa si imisozi ati zizengurutse Sake ziri kugenzurwa na M23 hari gushira amezi arenga 3 FDC na Wazalendo bazihirukanywe cyangwa se bavuye mu ino misozi nyine ya ikikije Sake rero M23 niri kugenzura izi misozi zikikije Sake cyangwa si ino misozi ikikije Sake bityo rero nuko kwazenguruka nibyo biri kwicisha cyangwa se nibyo biri kushyira mu kangaratete aba FDC n'abasadek na Wazalendo kuko ngo ahantu hose bari kugerageza kuburira umutwe mu Ventura bibareba kwa kiri hejuru misozi ubundi kabari pura koko ikabari pura nubu ngo amakuru mfite nuko hano Vunano haguye abazalendo bavanze na FDR ndetse n'aba FDC hose hamwe nago tuzunga mubarere wabazalendo ni bangahe ariko bose bambwe 27 aya ni amakuru mfite yavuye kwa je mo hagati 27 aba 27 rero nawe uzi noneho
nabiki gitondo nabo uko bimeze uko igitondo ntabyanga bikunda ngwimirwa nibirimo ubona byanga bikunda aho bari arabo bari kuri pura nyine so rero dukomeje nuko ikinshasa muri hoteli Dalton ati nijoro niho perezida Félix Tshisekedi yashoje yashoje inama bo magarambara amagaye reka mwitabe utangire amakuru magarambe waramutse neza Yesu nashimwe ayimbazo cyane amina nanyi nangiye kuguhamagara ariko kuguma amagare kato dukomerezaho rero yes amakuru ameze gute sasa turahera hehe eri sake nona muzarenda ari gukubitwa byatari aho ibyo nibyo naye maze kuvuga ubu tuvugana isake ngo hari imirwano iteye ubwoba Ariuki imirwano kuva saa 11 z'ukerera kugeza amasaha abazarendo na FRDC n'abambari babo bavyutse batere M23 reka ariko M23 bakoreye agashya barimo kubakubita barahunga bagana goma bagana hehe ariko naye amasaha tuvugana imboni yacerereye iyo imaze kumbwira ko n'aya masaha bari kurwana cyane amasaha akiri kumvikana n'abazarendo n'abarundi na FRDC babyutse batera bibutse ko iyi mirwano yanabaye ejo bundi ku cyumweru nabwo ibere mwa bino bice ibere muri ibyo bice nibyo naye maze kuvuga biza kuvugwa ko nanone ha girango mwagiye mono ni mirambo yego aguye abarundi ndetse na FRDC aza gufatirwa n'abasirikare ngo batanzaniya babiri ni amakuru twagiye duhabwa n'abari aho ngaho yego bose rero imirwano yabyutse yubura kandi umuntu yakwibaza tudetse kuki sake buri munsi always sake M23 ntabwo ishaka gufata sake igirema kivira mikagenda yego rero ko sake na hantu habi cyane gufata iyo santere yabo n'intuza ariko abanabo bakumva batabashobora guheba sake kuko bazi neza ko igihe icyo ari cyo cyose umujyi waguma ushobora gufatwa niyo nzira y'ubutaka basigaranye yumva mbure bya sake bitajya bisobanuka ariko ukiri aho ngaho ku bijyanye n'imboni kubwiye ko hari kurangwamo imbunda zimeze gute cyangwa se ibyo bitewe muri rusange bikurangwamo n'iki matanye ari imbunda ntoya urusasu ku rundi ariko ubu leta yatangiye kohereza ibifaro ariko n'abandi nabo babasubije nuko bimeze ariko bari kuyohereza bamaze kuyabangira ingata aho amakuru mfite ni uko M23 ifite iriya misozi yose ikikije sante ya Sake ya nibyo navugaga which means ko bano bazarendo n'abafayedese n'abasadeke bose bari kuza basa nk'aho bari mu kibaya bari mu kibaya nibyo nakubwiraga ngo abenshi bashatse guhunga basa n'aberekeza ndahibagiwe hari hari Monisco hano za Mugunga Mugunga mubambiro yes urakoze cyane za mubambiro aho ngaho ngo niho bamwe bageze ariko imirwano n'ubu irakomeje yego ntabwo rero twavuga ibyabaye ariko imirwano yacyarimo wenda mu nkuru zacu z'ubutani iyo tuba tumaze kumenya ukuri kw'intambara y'uyu munsi kuko numva ngo si ho honyine hari n'ahandi ngo bashobora kuba batangiye kurwana yego siho gusa twababwiye ko ejo kuri 15 habaye ibitero bikaze cyane mu karere ka Kibirizi muri Rucuro yes M23 yaripuye abafadec ripura abazarendu ndetse banamanutse hepfo gatoya aho bita muri aho bita muri axe yitwa gukira nkino axe ya umanutse gato aho bita za no ureka masome aha ngaha aho bita mutanda matanda muri bwito
Uvuto na bwera hajeze ihari purabazarendo wa muri semus ndetse na FDL. Yes, ibyo byo ni bihoraho. Uzitike nike bakoresheje kugira ngo agira barokoka. Mm. Gwa FDL babonye bikomeye bakuramo imyambaro ya gisirikare. Aba basivile. Nimbunda baraze kubita uko Uvuto yamaze gukusanya imbunda nyinshi cyane. Bahe no amazi kugira abasivile niko gusohoka muri bwito rero bayisohotsemo rwose abo ni bo bashije kurokoka ariko ngo warwanye wese ndabwiza ukuri kwasiza gatwe n'ubwo bacyari kubarura mayiti ejo nibwo byabaye nagiye mbona izo mayiti ngira ngo zimwe bazibonye nawe okay amafoto amwe namwe nago nge ndayabona ariko ubwago nawe uze kuyancira ringanya bone ariko amakuru ambwira ko rwose ngo haguye abantu benshi cyane ya So rero twikomeze nari makuru igoma ngo imeze bite rero hakurya yiwanyu hakurya yiwacu rero ngira ngo ni nara mafoto nakohereje n'undi na police batatu bishwe mu gikondo cyo kuri uyu wa kabiri aho ngo bari kuri moto imwe ngo byavugwa ko bari muri patrouli baza guhura n'abantu bitwaje intwaro bambaye igisivile birumvikana ko ari abazarendo nahitaba bakubita bose barapfa yego bose baguye aho ngaho mu makaritie akomeje kumvikana imbunda mu ijoro binavugwa ko hari abaturage bagiye bapfa mu makaritie atandukanye ariko biriya tuba twabonye nk'uko nkunze kubivuga nibyo baba babashe gufotora ku marezo sosiyo tukanabaza n'imboni zacu bakabitwemera kandi imboni ntizigera hose mugihe wagomba ni mugari cyane guhereza mugunga kugera petite na grande barriere ni kure cyane ibirometero byinshi hanyuma aravugwa n'itangazo rimaze gusohorwa n'umudepite witwa Furuguta uvuga ko bavuye mu nama mu kanya wijyanye n'umutekano hamwe n'abakuru b'ingabo bo muri Kivu y'Amajyaruguru nawe yari yayitabiriye ariko ngo ntabwo we ngo ategereza ngo itangazo riri ofisiyeri ngo reka abwire abaturage kuko niho bamutoye bibitse ko Furuguta ari depite nationale ukiriye umusore yamaze kubesha abaturage kubabwira ko n'imyigaragambyo ngo yari yiteguwe ejo ni imyigaragambyo ngo yari yateguwe ngo n'abanzi babo ngo ni eventure ushaka kuvuga wari wabwiye abaturage ngo bagende ngo bagere petite bariyeri ngo noneho ngo n'u Rwanda rwambuke ngo ruhite rubivangamo ngo bihite binjira muri Goma ngubwo ngo babe yabaye mu infiltration wumva ibyo bitekerezo by'umuntu w'umudepite ejo rero habaye igisari imyigaragambyo ariko noneho irasa naho itabaye imyigaragambyo kuko mitera ahubwo benshi banze kujya mu mirimo ariko n'uyu munsi abantu ngo bari kugenda bigura indege yego kuko umujyi wa Goma hari umutekano muke ni ukuri twanongeraho ko uyu Kiwewe yagaragaje ku mugaragaro yavuze ko hari abasirikare bafashwe baba ofisiye ngo banga igihugu cyane ngo muri Katanga n'abo muri Kivu ubugambaniye igihugu hanyuma azana umuhanuzi umwana w'imyaka 13 amushyira imbere y'aba ofisiye ba jenero bose muri parade byabaye muri ka Kongoro ejo ngo ni umuhanuzi dizi ubuje hanuye bababwiye ngo bose bagiye gupfa yamwiteze ko muvugira aragira ubuhanuzi n'imana rwose aravuga ati murashize umujenerale wese urya ruswa ntiyarya ihunga ku rugamba ati wowe karapfuye n'umukoroneli n'umumajoro mwese murapfuye atuhereye kuri wowe Kiwe Kiwe ati tu icara ese icara wacana we aga minota mikeya yego ikindi ni ubushimusi hari umuturage wa Goma bashimuse ejo bundi ku manywa yangu ndafatwa na polisi baramujyana
none basabye kugira bamurekure ngo bazane ibihumbi 15 by'amadolari. Inka yanjye naka yabo. Naka yabo kamafaranga menshi cyane. Mhm. Bagaruka rero ku nama yahuje abazarendo ikinshasa. Mhm. Ikinshasa ari inama yahuje abazarendo. Mhm. No no yarayisojwe bavuze ko ari president w'igihugu yishoje. Maze rero abazarendo arabashimira ababwira ko iyo bataza ko bafite abazarendo igihugu cyarafashwe. Ababwira uruhare rwabo rukomeye mu kurinda no rukivu. Abazarendo nyine bari bamwijeje uburyo nabo bakubita M23 n'ibiti byinshi cyane. Maze rero abizeza ibitangaza ko abazarendo agiye kubagira abaperezida b'abadepite b'abasena batora yarangiye ariko Abazarendo bagiye kuvamo abantu bazarinda anere anere n'urwego rushinzwe iperereza ubutasi na za demiapo ngo nibo bantu bashoboye. Ababwira ko abazarendo agiye kubatoramo abaminisitiri ba kome ndetse n'aba defense. Nuko inama yasojwe mu y'amasaha abazarendo bari gufata indege. Nuko rwose ngo inama abere muri hotel bita Dalton nayo nyine yaha Nyatuko rero president Félix Tshisekedi asoje na mabazarendo y'abakuru b'abazarendo amabwiriza no kugaya ibitero muri axe zose zigenzurwa na M23 atabakuru b'abazarendo kandi bahawe n'amafaranga ya motivation y'ingabo zabo ikindi kandi bahawe amabwiriza yo kwivanga na FDL zose ziboneka muri Nord Kivu na Sud Kivu ati kandi haninjijwemo abashinzwe ibikorwa atari bo honorable bitakwira hinjizwamo uwo muri Sud Kivu hinjizwamo na honorable Justin Ndayishimiye muri Sud Kivu muri Nord Kivu. Ikindi kandi hatanzwe amabwiriza ya recruitment y'urubyiruko no gukwirakwiza no gukwirakwiza nyina magambo yo kwamagana aba MMVT n'abanyarwanda muri rusange. Yewe sirebyo gusa ngo bijeje bitakwira ngo nubwiye ko ngo ministre wa defense akundi ujiste takwira we si yankora mabigize no kuba député ngira ngo ndi député takwira n'ubundi député n'ubundi député harya yaratowe. Ahubwo bwa mbere yigeze kuba ministre w'ikinyamuneka me bitakwiregeza kuba ministre y'ibikorwa remezo. Yego nyuma yabwo akurwa icyizere. Abo mushomeri yego ari bwa bushomeri bwe rero nibwo ya yihinzemo kuba umugome. Ashyigikira abamayimayi barimbuye abanyamurenge ibaza bamuhemba rero kongera kumutora kuko ngo yaba yarakoze igikorwa cy'ubutwari cy'ubugome. Nibyo yakoze rero niko ejo bundi abibonye. Yabaga jiste bitakwira we ngo n'umwicanyi ruharwa umwicanyi mubi aho tukaba tugana ku musozo bwana magaramba ati Kinshasa ambasaderi w'ubumwe bw'Uburayi muri Union Européenne yasabye leta ya Congo Kinshasa kugirana ibiganiro na M23. Ndi kubona ifoto aho uyu ngu Jean Pierre Bemba yari yamwakiriye. Ariko Jean Pierre Bemba ni ministre w'umutekano w'imbere mu gihugu. Ni ministre w'ingabo. Jean Pierre Bemba ni vice ministre w'intebe ushinzwe ingabo. Yes akabona ministre w'ingabo ariko nyine ni ministre w'ingabo muri Congo niko yabyitwa ni ministre w'intebe wungirije ushinzwe ingabo. Naho rero ndi kubona ifoto yari yakiriye nguyu ambasaderi wa Union Européenne. Aho rwose ngo uyu mu ambasaderi yaje basaba kujyana ibiganiro na M23 undi nawe ati shwishwishwi vuguvuye aho ngaho. Aya ibyo twabyumvise ariko bere y'abazungu nabo bagira byinshi. Ekerera kwa udukino twabo uyu munsi babonye bashikira na M23 ejo bakavuga ngo M23 igomba kurwanywa. Abazungu bamaze kwanywa amabanga. Ahubwo rero ikindi twavuga inkuru zasohotse ko bamwe mu bantu bo muri UDPS UDPS bashobora kuba basanze nanga. Babyitse ko ari ibiganiro ko mu by'ukuri si ibiganiro bajoyininze
Aho. Rero abaturage bari barahungiye Goma bongeye gusa nkaho bahungiye muri territoire baturutsemo kubera ubwicanyi buri kubera mu mujyi wa Goma. Ndetse banatinya ibitero bya muveto babikwegera mu mujyi wa Goma. Kinuko Rucuro ejo ku 15 ku biro bya territoire Rucuro. Abayobozi ba FC nyine ati bakiri nkuko ari uvuze bakira abanyepolitiki baturuka muri DPS. Ishyaka rya Felix Kisekedi ati mubakiriwe harimo uwo bite Ange Kalonji. Ati wari umuhuza bikorwa mu ishyaka rya UDPS muri diaspora Canada. Kabiri harimo Andre Kalonza waruhagarariye UDPS muri diaspora New York USA. Ati hakiriwe n'abandi benshi tutaramenya amazina ariko ngo bakiriwe ari benshi cyane in fact. So reka rero nyemerera dusoreze kwa kwino ngingo noya cyane ngo cyangwa tuyitindaho. Wa mudepite wavuze ko ngo umutekano wagu muri kuzambwa n'igihugu cy'u Rwanda. Uriya mudepite yabashingiye kucyavuga kuriya propaganda zabo turazimenyereye. Ariko se ibimenyetso yabashingiyeho ni ibihe kubera iki bari kuvuga ko umutekano wa Goma ngo waba uri kuzambwa uri kuzambywa n'igihugu cy'u Rwanda. Si igihugu cy'u Rwanda nicyo gikoresha barabazarendo, nicyo gikoresha bariya abantu bajya kwiba makuta, nicyo gikoresha bari abantu bajya kwiba ibiryo muri restaurant. Mu by'ukuri bimeze bite? Mbwira ubusesenguzi bwawe ubibona gute mu mboni yawe. Tekereza uriya furuguta umusore ntekereza ko avuka ni Goma. Yego. Yari depite provinciale. Akunze kuba na MC mu makwe ndamuzi. Hey, numwe MC mu makwe. Umusore ukiri muto rwose. Yari wundagirije agiriwe icyizere atorwa. N'ubwoba duterwa na leta n'abazarimbo. Icyo gihe rero bagomba gushaka mekanizimu zose zigomba gukontrekara ibitekerezo nk'ibyo by'abaturage bakabereka ko bakiri kumwe kandi bakabereka ko atari bo ahubwo ikibazo ari umwanzi wabo bafite M23. Icyo gihe rero iyo bavuze u Rwanda bari baramenyereye ko ibibazo byabo birumvikana vuba kuko abaturage bari bafite gahunda yo kwamagana FRDC abazarendo Sadeke n'ibiki. Izo nama rero zigomba kubyita ko ari amayeri y'umwana kandi umwanzi wabo ni M23 kuri yavuze M23 bahita babihuza ngo n'u Rwanda. Yes, ariko rero ayo mayeri ntabwo afata kuko abaturage amaudio mbona batangiye kumutuka ahubwo bamwe banamwitabo ni igicucu nta bwengagira. Bituberaho ibintu tuzi tubona. Umuntu ari kuba afite inzu y'abandi akodesheje niba ari umugarendo baza kumwishyuza akikiza nyiri inzu. Ubusa aba yatumwe na M23 koko. Ati ahubwo turasaba ko M23 niba ko kibaho turasaba ko nanga aza dukure muri aka kanga. Turasaba ko nanga aze adufashe iyi nzara iri kutwica tutakije guhaha inzira zose zafunzwe n'aba kuko umwanzi dusigaranye na FARDC n'abazarengo. Ibi rero batangiye kumwamagana nta n'umwe wigeze amushyigikira. Ibyo turi kubona n'ibyo turi kumva nibyo iwe yivuga ibona ari ijambo mu by'ukuri fragile itakagombye kuvugwa n'umuntu nk'uriya batowe n'abaturage ngo n'umudepite ngo avuye ahantu ngo amenye amakuru ngo baramubwiye. Tunamumenyeshe ko kuba ari Kinshasa yaje hariya bidasobanura kwazi ibibera hariya kurusha abaturage b'abahanga bazi gushyira mu kuri. Suko ntekereza ko ari ibyo ngibyo naho ibindi byose nuko Kongo yaratsinzwe inanirwa kumanika amaboko. Kubijyanye n'abantu baturage se
wongeye guhungira mu materetwari yabo bavuga ati nundi kama mbaya mbaya na goma twahungiyemo na mutekano ifite ibo urabavugira uravuga hiki bisa nko guhungira urwayi mu kigunda harya siko bavuga abo ngabo bahunga abo na abanyamugisha na abanyamahirwe kubera ko abenshi suko nabo badashaka guhunga ahubwo bafashwe bugwate leta yabafashe bugwate ivuga iti aba bantu nibahunga tugasigara twenyine mu bintu biba twirukana ku mugaragaro ariko noneho abaturage ni bouclier ime ni ingwate ni ingwate zigomba gukingiriza aba ba FRDC tekeza na bari abanyamahanga buzuye hariya nekeza ko ari nacyo M23 wa itinya ukufasha umujyi wa Goma bari abantu bafite umutima mubi bakora amasake bakayegeka kuri M23 bakamara bari abaturage tukubuko ari n'inkambi y'abatutsi zakanyarukinya zegereye umujyi wa Goma abenshi bagira ngo bahunge bakabafata bugwate hari n'abandi bari mu mujyi wa Goma hafi ya hoteli Karibu abo rero ni ingwate ziri aho ngaho babwira bati mwibeshye bafata umujyi wa Goma turabarimbura nimugoroba twabigarutseho rwose kuri bingwa ya nuko mbitekereza ariko furuguta we tumugarutseho twibutse ko ari mu mitwe iriye yaba yabanzangi n'abandi ari isheni imwe y'abantu b'abagizi ba nabi nzangi niwe washize abazarendo yego ajyana kubatoza ni nabo batanze icyo gitekerezo n'ababidakwira ibitekerezo nk'ibyo rero bimaze gutsindwa ariko nidutsindwa baratwambura imbehe bagomba gushaka uburyo bwose bwo kumara abaturage kugira ngo barengere inda zabo yes so ngayo nguko rero magarambe nyemera ngo ushimire cyane tugere ku musozo w'ikiganiro twa dufitanye urakoze cyane turarikira abakunzi ba Mars TV kuza kubana mu zindi update ziza kuba zabonetse merci asante sana yego namwe mugire ibihe byiza cyane kwitwese yego yego ngayo nguko rero uyu ni umunyamakuru wacu Bwana Magarambe yarakoze cyane ku bw'amakuru yari yaduteguriye tunamushimire cyane by the way namwe ariko tubashimira kuko tugeze ku musozo w'amakuru twabateguriye ikindi kandi nuko tukomeza kwibutsa gukora subscribe nyamuneka gukora subscribe naga n'ikiguzi gukora subscribe ntago birya umuriro gukora subscribe nacyo na kimwe bikosting usibye kuba gusukunda Mars TV ukavuga utereka nanyi shitafari yenye kuri Mars TV ubundi ugikora like ukore share part je kugira ngo bigere ku bandi bantu benshi cyane nurangiza kandi duhe ibitekerezo muri comment turimo kuduha comment turaza kumenya se wowe ibyo tuvuze ubitekereza heke se nandi makuru yandi ufite mu misimbe tugiye no gushyira uburyo bw'aba agent muri buri karere bajye baduha makuru yaramutse muri karere ku Rwanda ndetse no hirya y'ibihugu ngayo nguko rero abo bose tugiye kuzabashyiraho tugiye kuzabashaka kugira ngo kuko nabo tuzakomeza gukora zino ngingo cyangwa se no makuru zino updates zo muri Kongo gusa tugiye kuzatona bagezaho makuru yahari mu Rwanda ayo yaramutse hirya na hino mu ntara zose nyeze igihugu n'umujyi wa Kigali nimo tugiye kushyiraho aba agent bazajya badufasha mu kuduha amakuru hirya na hino ngayo nguko rero ndabakunda kandi nkomeze kwifuriza kugira icyumweru gishyashye uko turacyari ku wa kabiri nibwo watangiye kugira kujya muri mudi yo gukora ubundi abantu ku wa mbere baba bagifitemo umunaniro wa weekend ariko kandi mukomeze mushyiremo imbaraga kindi kandi twibutse abanyarwanda bose inara nyizo z'igihugu n'umujyi wa Kigali n'abadiaspora muri rusange gukomeza kwibuka twiyubaka turi kwibuka ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 mukomeze mukomere Rwanda rwacu rutera imbere kurusha uko rwahoze mbere ari nako kandi nkomeza kwifuriza ibyiza gusa murakoze cyane Imana yo mu ijuru baha umugisha ciao ciao.